gukina nanjye nabonye abajamara ku manda bari gukina nawe nimba ushaka ko gukina dukina ibyo warurabye ni mugoroba n'inkutsinda ngenda bijya ibyo warurabye nanjye ngapapa wawe ndabije yo ari umwana na papa ndi ukwiye usikuta gicara wabwo uba uri cyane dukina makari uba umenyeye kwihangana nk'umwana njyabwo wanabimbye ndahari urusambo narakomeye usindukira mu nkono y'ibishyimbo ugashyira mu mufuka ngo uri kurya ubunyobwa ariko nandi isuku ndagutsinda reka nze tubike mu rusa fata sesa kwaki gana ipikira ry'abatuyu kwagira shyiraho nakurisha wagwana utangiye kurya shyiraho kwagira iyo ukumenyere siko nanjye nakuriye wagwana itonde butuyu yajya yagipike ayo wagwana nakuriye shyiraho umenye ko ndi siko shyiraho turabara imari ndagukubita tubara imari tuba mwana we mare ebyiri mare ebyiri mare eshatu tubara abazungu nosi ariko papa ibiryo byawe ndabijya twagiye nyereka abazungu 41 ngo abazungu 41 batubanyereka mu makarita habamo abazungu batanu wagicucu ni batanu bonyine oya ahubwo wowe kiravuba tugende kiravuba barabasunga reba ni batanu abamo abazungu batanu bose abazungu bose ni ryo bari ndabiriye ndakakuro ivumunye abazungu bose ni ryo bari nanutse wagira ngo wanyweye umusozi wo mu karisima ubundi wakarabye jibu nakuriye ndabirya wakarabye jibu cyane iyo mishoro iriho ariko mvaneho n'izo nshaba uri kubwira siko ngo mvaneho imishoro uyu munsi ndagure mutoya iwanjye wa mwana reka nzabwongere vuba mpamagare ndaje uyu munsi ndagure mutoya iwanjye ndaje utinyuke cya utuke siko ndafite imishoro ndagutuka se iyo mishoro yawe nk'iy'amateke uyu munsi urabona wagwana ndabwira na mama wawe reka njya kureba mama arandebe n'imbi bijya ta ibyo bijyo reka mpamagare utakoramo nsizagiye kubikora iyo fose yawe yabosaga